Kristo bavandimwe, Kristo Yesu akuzwe. Tugeze ku cyumweru cya gatatu cya Pasika umwaka B, kuwa 18 Mata umwaka 2021. Amasomo tuzirikana kuri iki cyumweru, isomo rya mbere turasanga mu gitabo cy'Ibyakozwe n'intumwa umutwe wa gatatu, umurongo wa 13 kugera kwa 15 n'umurongo wa 17 kugera kwa 19. Isomo ryo mu gitabo cy'Ibyakozwe n'intumwa. Muri iyo minsi Petero abwira rubanda ati Imana ya Aburahamu, ya Izaki na Yakobo, Imana y'abakurambere bacu yakujije umugaragu wayo Yezu mwebwe mwatanze mukamwihakanira imbere ya Pilato kandi we yari yiyemeje kumurekura. Mwihakanye umutagatifu n'intungane maze musaba ko babarekurira umwicanyi. Mwicishije umugenga w'ubugingo, ariko Imana yamuzuye mu bapfuye, turi abagabo bo kubihamya. None rero bavandimwe, nzi yuko ibyo mwabikoze mubitewe n'ubujiji kimwe n'abatware banyu. Nyamara Imana yujuje ityo ibyo yari yaravugishije abahanuzi bose mbere y'uko biba, ko Kristo yagombaga kubabara. Nimwisubireho rero kandi mugarukire Imana kugira ngo ibyaha byanyu bihanagurwe. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi tuzirikana ni Zaburi ya 4, umurongo wa 2, n'uwa 4, n'uwa 7, n'uwa 9. Uhoraho dusakazeho umucyo ugukomokaho. Igihe ntabaje jya nsubiza. Mana indenganura mu magorwa ni wowe unkura ahaga. Gira ibambe umva isengesho ryanjye. Hari benshi bajya bavuga ngo ninde uzaduha guhirwa. Uhoraho dusakazeho umucyo ugukomokaho. Kubera ko wankungahaje ndaryama ngasinzira. Kuko wowe wenyine uhoraho ngumisha mu mudendezo. Uhoraho dusakazeho umucyo ugukomokaho. Isomo rya kabiri turayisanga mu ibaruwa ya mbere ya Mutagatifu Yohani Intumwa, umutwe wa kabiri, umurongo wa mbere kugera kwa gatanu A. Isomo ryo mu ibaruwa ya mbere ya Mutagatifu Yohani Intumwa. Twana twanjye, ibi mbibandikiye kugira ngo mudacumura. Ariko naho umuntu yacumura, dufite umuvugizi imbere y'Imana Data, ari we Yesu Kristo. Ni we gitambo cy'impongano y'ibyaha byacu, ndetse atari ibyaha byacu byonyine, ahubwo n'iby'isi yose. Dore icyo tumenyeraho ko tumuzi, ni uko dukurikiza amategeko ye. Uvuga rero ati ndamuzi, ariko ntakurikiza amategeko ye, aba ari umubeshyi. Kandi nta kuri kuba kumurimo. Naho ukurikiza ijambo rye muri we, urukundo rw'Imana ruba rwuzuye koko. Iryo ni ijambo ry'Imana. Ivanjiri tuzirikana ni ivanjiri ya Mutagatifu Luka, umutwe wa 24, umurongo wa 35 kugera kwa 48. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe abigishwa bari bavuye Emausi batekererezaga intumwa na bagenzi babo uko byagenze mu nzira n'uburyo bamumenye amanyira umugati. Igihe bakivuga ibyo, Yesu ubwe aba nguye ahagaze hagati yabo, arababwira ati nimugire amahoro. Barakangarana bashya ubwoba, bakeka ko babonye umuzimu. Nuko arababwira ati ubwo bwoba bwose mufite n'ubwiki, kandi mutewe n'iki gushidikanya mu mitima yanyu? Nimurebe ibiganza n'ibirenge byanjye, ni njyewe ubwanjye. Nimunkoreho maze mumenye ko umuzimu atagira umubiri cyangwa amagufwa nk'uko muruzi mbifite. Avuga ibyo abereka ibiganza n'ibirenge bye. Uko bakamazwe n'ibyishimo ntibanyurwa, baba bo gutangara gusa. Noneho arababwira ati hari icyo kurya mufite hano? Bamuhereza igice cy'ifi yokeje, aracyakira akirira imbere yabo. Nuko arababwira
ati ibyo nibyo nababwiraga nkiri kumwe namwe, nti ni ngombwa ko huzuzwa ibinyerekeyeho byose byanditswe mu mategeko ya Musa, mu bitabo by'abahanuzi no muri Zaburi. Ahera ko ahugura ubwenge bwabo ngo bajye bumva ibyanditswe, maze arababwira ati handitswe ko Kristo agomba kubabara maze ku munsi wa gatatu akazuka mu bapfuye, kandi ko uhereye i Yerusalemu abantu mu mahanga yose bagomba kwigishwa mu izina rye ibyerekeye kwisubiraho n'ibabarirwa ry'ibyaha. Ibyo nimwe bagabo bashinzwe kubihamya. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Inyigisho y'uyu munsi muragezwaho na Padiri Tadeyo Nkurunziza, umusaserdoti wa diyosezi ya Nyundo. Nimugire amahoro. Ni ngombwa ko huzuzwa ibinyerekeyeho. Bavandimwe, kuri iki cyumweru cya gatatu cya Pasika, Yesu wazutse akomeje kubonekera abe. Nyuma y'uko abonekeye abigishwa bajyaga Emawusi mu buhamya bwiza, biheraga abigishwa bagenzi babo, uyu munsi turamwumva abonekera abigishwa be kandi akabamara impungenge bafite, abifuriza amahoro nk'ikintu cy'ibanze bakeneye mu buzima bwabo. Arabamara ubwoba. Nyagasani Yezu ni muzima, aratwereka ko yatsinze. Nyagasani wasutse ntashaka ko abigishwa be bahora mu bwoba bwo gutinya bica umubiri. Ntashaka ko bakomeza kwikingirana, arashaka ko bamenya ko ari kumwe nabo. Yezu arakiza, akiza ubwoba, agakiza ukwemera guke ndetse no gushidikanya. Uwakijijwe ibi byose yakira muri we ubuzima bw'abana b'Imana, yakira ibanga ry'ubuzima bw'Imana, ahorana ibyishimo, yemera gusangira nayo ibyo atunze, nayo Imana ikaziwe bagasangira. Nyagasani Yezu wazutse arigaragaza nk'Imana nzima kandi yuzuye ububasha. Ni Imana nzima, si Imana nzima. Nyagasani Yezu wazutse atanga ibyishimo isi idashobora gutanga. Nyuma y'uko abigishwa ba Yezu babonye by'ukuri ko ari we, bamazwe n'ibyishimo, baba abo gutangara gusa. Uri kumwe na Nyagasani wazutse, ubuzima bwe buba bufite ibyishimo, umunezero, kandi ibi byishimo ni ikirango cy'ubukristu buhamye. Yezu arabaza abigishwa niba hari icyo kurya bafite, bakamuha igice cy'ifi yokeje, maze nawe akacyakira akakirira imbere yabo. Bavandimwe, ibi bitwumvishe neza ko n'ubundi Nyagasani akomanga ku muryango wanjye, agakomanga ku muryango wawe n'uwe, ngo tumukingurire maze yinjire aze asangire natwe. Nyagasani wazutse aratubariza mu bashonji, mu mfubyi, mu bapfakazi n'abatagira kivurira, niba hari icyo kurya dufite. Niba ubwo utubwira ati ibyo mwagiriye umwe muri abo bavandimwe banjye baciye bugufi ni njye mwabigiriye. Nitumenye kwita ku bababaye baduhungiraho ngo tubatabare. Tumenye gufasha no gusabira abadukeneye bose. Nk'abana b'Imana bamenye inkuru nziza y'izuka rya Nyagasani, ni byiza kwita ku bikorwa by'impuhwe byo kuri roho, kugira inama abashidikanya mu kwemera, kujijura abafite ubumenyi buke, gufasha abanyabyaha guhinduka, guhumuriza abababaye, kubabarira abaducumuyeho, kwihanganira amafuti y'abandi, gusabira abazima n'abapfuye. Kandi twihatire no gukurikiza ibikorwa by'impuhwe by'umubiri, kugaburira abashonje, guha icyo kunywa abafite inyota, kwambika abambaye ubusa, kwakira abanyabyaha, kwakira abanyamahanga, abari mu rugendo n'abari mu kaga, gusura abarwayi, gusura abagororwa no gushyingura abapfuye. Nk'abana b'Imana turasabwa kwihatira kubana no kubanira bagenzi bacu, maze tukakira neza Yezu wazutse mu buzima bwacu.
ni byiza ko tuba abahamya b'izuka rya Kristo. Nyuma yuko Yesu wazutse ahuguye ubwenge bw'abigishwa be, akabaha n'ubutumwa bwo guhamya izuka rye, nabo bashyize amanga maze bayobowe na Petero bahamya izuka rya Kristo. Petero imbere ya rubanda ntagira isoni cyangwa ubwoba. Nyagasani yakiriye, Nyagasani yamenye, yemera, amuha imbaraga n'ubushobozi bwo kumuvuga no kumwamamaza bisumbye kure ibyo yari asanganywe. Petero aragaragaza uburyo Nyagasani Yezu umutagatifu n'intungane yapfuye urw'abagome, agashinyagurirwa kandi ari we mugenga w'ubugingo. Nyamara ntiyaheranywe n'urupfu, ahubwo Imana yamuzuye mu bapfuye kandi ni umugabo wo kubihamya. Bavandimwe, ni byiza ko natwe twakiriye ubutumwa bwiza bw'izuka rya Nyagasani, tukishimira Pasika, izuka rya Nyagasani Yezu, tumenya kubwamamaza hose. Nk'uko tubihamya mu ndangakwemera Kiliziya Gatolika, Yezu yatsinze urupfu n'inkomoko yarwo yose kugira ngo abantu dukire. Turasabwa gukomeza gukomera ku masezerano yo gucungurwa kwacu, tukisubiraho, tukagarukira Imana buri munsi, tukemera no kunyura inzira yo gukira ibyaha. Mu isakaramentu ry'imbabazi penitensiya, turonka umukiro wuzuye maze tugakizwa ibyaha byacu. Dukwiye gukunda no gukundisha abandi isakaramentu turonkeramo ubuzima bwuzuye bwa roho zacu. Yesu wadukijije ntiyifuza ko twaheranwa n'icyaha, urupfu, agahinda n'icyo bacyatuma twikingirana mu ngeso mbi zacu. Arifuza ko twamufungurira imitima tukareba, tukareka kuba abanyabwoba. Nyagasani araduha amahoro, imbaraga n'ubutwari bwo kubaho no kumubera abahamya. Twarokowe n'amaraso y'agaciro gakomeye ya Kristo. Nyagasani Yezu aradukunda, kandi urukundo dukunda rutambutse urundi rwose rushobora kubaho. Amaraso ye yameneye ku musaraba niyo yadukijije. Ntabwo twakijwe n'ibintu bihita byo kuri iyi si. Ni koko Nyagasani ntajya ahinduka, nyamara ibindi twakwiringira byose birahinduka. Abantu, ibintu byose birahinduka kandi bikanaduhinduka. Umuririmbyi wa Zaburi aragira ati, nicyo gituma umutima wanjye unezerewe, amagara yanjye akamererwa neza, n'umubiri wanjye ukadendeza mu ituze, kuko utazantererana ngo mpere kuzimu, kandi ukaba utazemera ko umuyoboke wawe agupfana. Ni Zaburi ya 15. Ni koko Nyagasani we watsinze urupfu, icyaha na shitani, ntiyakwemera twe abo yiremeye mu bwiza bwe duheranwa n'urupfu, ahubwo tuzabaho. Zaburi ya 117, umuririmbyi wayo aragira ati, oya ntabwo nzapfa, ahubwo nzaramba, maze mpore namamaza ibikorwa by'Uhoraho. Bavandimwe, amaraso ya Kristo waducunguye yaduhaye imbaraga n'ububasha ku mukiro w'ubugingo buhoraho iteka. Twe turasabwa kumwemerera no kumwemera akabanza mu buzima, mu bikorwa no mu bitekerezo byacu, tukibuka ko we ahora yiteguye kudutabara aho tutanishoboreye. Aradusaba gutera intambwe imwe gusa tumusanga, akadutera 99 zisigaye. Nidufate imitwaro yacu, twe turushye kandi turemerewe, tumusange aturuhure, kuko agira umutima woroshya kandi ugwa neza. We mukiro wacu, akaba n'agakiza kacu, nitumuhungireho, tumwereke ubuzima bwacu, tumubere abahamya mu bataramumenya n'abamusuzugura, ngo naho bamumenye kandi ngo naho kandi bamumenye bamuyoboke. Ntibikwiye rwose ko twakwishyira mu ngorane n'amakuba yo kwivutsa ubuzima kandi Kristo byose yarabitwishyuriye, ahubwo tukere kumukurikira maze turonke ubuzima buhoraho, kuko nicyo cyamuzanye munsi ngo turonke ubwo buzima buhoraho iteka. Yezu azutse arashaka ko nta n'umwe uzimira. Nimucyo rero twese dufatane urunana dutaguze tumusanga, niwe mahoro yacu, niwe buzima bwacu.
nyagasani Yezu nabane namwe mwese mbifurije gukomeza kugira pasika nziza.